Ese wari uzi ko hari indyo ushobora kugaburira umwana wawe akagira ubwenge bwinshi mu gihe akiri mutoya? Wari uzi yuko hari indyo ushobora kugaburira umwana wawe akagira ubwenge budasanzwe? Muri ibyo ngibyo twavugamo nk'ibitera imbaraga. Muri ibyo bitera imbaraga hari ibyo usangamo harimo intungamubiri zifasha umwana gutekereza neza. Usanga harimo n'izindi ndyo zifite ubushobozi bwo kuba bwamuha gufata mu mutwe birushijeho. Hahandi udasanga umwana wawe yibagirwa bimwe bya hato na hato, ku buryo umwana w'imyaka 5 ushobora kugira ngo ni umuntu ufite imyaka 30 bitewe n'ukuntu yibagirwa cyane. Ukamutuma igitunguru akagenda akakuzanira ikibiriti. Wamutuma ikibiriti akagenda akagurira irindazi. Tugiye kukubwira zimwe mu ndyo zizarinda umwana wawe kwibagirwa cyane ndetse agakura neza mu gihe akiri mutoya. Ku mwanya wa mbere dusangaho yahurute. Nubwo buriye yahurute abantu benshi tuzi yuko ari indyo y'abakire cyangwa ari indyo yo mu nganda, ariko buriye yahurute nicyo kunywa cyiza ku mwana. Muri izo yahurute cyane cyane dusangamo nka yahurute ziba zanditseho Greek. Ni yahurute ziba zifitemo amavuta menshi. Ni za yahurute usanga zafasha umwana wawe kongera ibinure mu mubiri. Icyitonderwa: iyi yahurute igomba kwiyongera ku ifunguro ry'umwana wawe rya buri munsi. Mu gihe urimo uragaburira umwana wawe iyo yahurute, ushobora no kongeramo nk'ibinyampeke nk'inkeri kugira ngo fiber yiyongere, ndetse na polyphenosi zituma ubwenge burushaho kwiyongera. Polyphenosi ushobora no kuzisanga muri shokora zimwe z'umukara. Aya turi kukubwira ni amwe mu mafunguro 5 ashobora kongera ubwenge bw'umwana wawe, bigahindura imitekerereze ye mu gihe arimo aragenda akura agenda b'ingimbi cyangwa mu gihe agifite imyaka mikeya nko guhera ku myaka 5 kuzamura. Turakwibutsa gukora subscribe kugira ngo uzakomeza kubana natwe umunsi ku wundi, inkuru zose dukoze ujye uzibona uri mu ba mbere. Biragusaba kubanza ukaturamburira ibiganza. Kurambura ibiganza nta kundi ni ukureba munsi y'ino video ugakanda ku ijambo ryanditseho subscribe, ugakora no kunzogera, ugakora na like, ugakora na share kugira ngo ukomeze kuzaza ubana natwe ikiganiro kibone uri mu ba mbere. Ikindi twakubwira ni imboga n'imbuto. Imboga n'imbuto buriya ni imwe mu mfunguro. Imboga n'imbuto nugomba na rimwe kwibagirwa akamaro k'imboga rwatsi mu mikurire myiza y'ubwonko bw'umwana. Zimwe muri zo twavugamo nka epenali, choufrel n'izindi nyinshi cyane, harimo nka potage. Izo mboga ugomba kuzikatamo uduce duto cyane ku buryo zitabangamira umwana mu gihe arimo arazirya. Mu gihe ubona umwana umugaburira imboga rwatsi ukabona sazishimiye cyane, hahandi abazikuramo akazicira no mu gihe azibonye mu bindi biryo, ugomba kuzivanga n'ibindi biryo akunda cyane nk'umuceri, potage, hahandi ukatamo duto dutoya cyane ukaba wazishyira nk'umumureti ariko umwana nazibone, cyangwa mu yandi masosi ayo ariyo yose. Amata atarimo ibinure buriya nayo ni imwe mu ndyo cyangwa mu byo kunywa bishobora gufasha umwana mu kuba ubwenge bwe bwakwiyongera. Mu rurimi rw'amahanga nibyo tuvuga fat free milk. Agira akamaro cyane mu mikurire y'umwana ukiri mutoya kuko amuha vitamini D ndetse na proteine ndetse n'umunyu ngugu wa phosphorus na calcium. Calcium ni ingenzi cyane kuko ifasha mu mikorere y'umusemburo wa insuline. Iyi niyo mpamvu amata agomba kongerwa mu ifunguro ry'umwana. Hari abana bamwe na bamwe bagira ikibazo ku mata. Iyi ndwara iterwa n'uko umubiri wabo udashobora kwihanganira isukari yo mu mata. Iyo sukari ikaba yitwa lactose. Lactose intolerance. Ushobora kugana kwa muganga bakaba bareba icyo bamufasha, cyangwa se ukazajya umugurira amata atarimo lactose. Kimwe nuko ushobora kumugurira inyongera za vitamini D na calcium.
muri farumasi zigasimbura ya mata adashobora kunywa. Kuko hari igihe uzaha umwana wawe amata ukajya kubona ukabona yatangiye kumutera ibindi bibazo nko kuba yazana ibiheri mu maso, ariko icyo gihe iyo wamuguriye izo ntungamubiri zindi bya biheri uba ubimuvuye. Ugomba kandi nanone kumugaburira ku mafunguro akize nka omega. Ugomba nanone kumugaburira amafunguro akize kuri omega ya gatatu, fatty acid. Ibi biryo birimo intungamubiri za omega essential fatty acid ntibishobora kubura ku mafunguro h'umwana wawe. Niba ushaka ku bwenge bwe bwiyongera birushijeho kwiyongera, izi ntungamubiri ni kimwe n'izindi proteine ziboneka mu mafi zifasha ubwonko kudatakaza ubushobozi bwo kwibuka cyangwa gufata mu mutwe. Ubwoko bw'amafi ubonekamo cyane twavugamo salmon, tuna cyangwa sardine, nizigomba kubura ku mafunguro y'umwana wawe ya buri munsi. Aya ni amwe mu mafunguro afasha ubwonko gukomeza gukura no gukura neza cyane ku mwana ukiri mutoya. Ibi biryo byose bifasha mu mikurize y'ubwonko n'ubushobozi bukiyongera mu mitekerereze. Hari andi mafunguro y'ingenzi tutavuze aha nk'utubuto dutoya cyangwa nuts, harimo sesame, soya n'utundi. Nayo afasha kwiyongera ubwenge bw'umwana no kugira ubushobozi bwo gutekereza cyane cyane amaze gukura. Reka nongere mbashimire cyane mwese twabanye muri iki kiganiro. Iyi ni channel ya Bishya Byiza. Tukaba tubagezaho ikiganiro Health Tips, aho tuzatubaganiriza ku buzima. Tuzatubabwira bimwe mu bibazo mugenda mwibaza cyane. Ubutaha tuzarebera hamwe uburyo wagaburira umwana wawe utangiye gufata imfashabere kugeza yujuje umwaka. Murakoze, mugire ibihe byiza. Niba utarakora subscribe, nta kindi kintu usabwa ni ukora ku ijambo ryanditseho subscribe ukaba uturamburiye ibiganza.